nongeye kugusuza kandi nguhaye ikaze. Aha turi ni ku itorero rya Muturirwa mu ntara y'ivugabutumwa ya Mukingo, akaba ari mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Twaje tuje mu gitaramo cya korali yabo yakoresheje igitaramo, ikaba yitwa Abagabura. Akanya twakiriye abatumirwa, ahangaha twakiriye Presidente mu kaboko k'ibumoso, ndetse twakiriye na fondateri w'iyi korali iburyo bwanjye. Agiye gutangira atwibwira, ubundi dukomeze ikiganiro cyacu. Muraho neza? Muraho neza. Ugiye kubwira uzakurikira Ann TV show imva n'imvuko y'iyi korali, ariko mbere na mbere urabanza wivuge. Nitwa Nzabamwita Uziel, navukiye hano mu karere k'Amajyepfo, mu ntara ya hano ya Mukingo, itorero rya Muturirwa. Iyi korali yakoresheje igitaramo, ni korali Abagabura b'ibyiza, yavutse mu 1995 nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Yavutse ifite abaririmbyi 8. Abaririmbyi 8 rero bari bayobowe na Nzabamwita Uziel na Mukamusonera Eugenie. Kandi iyo ntara iyobowe n'umupastori witwa Simoni Karake, ubu iyobowe na Prosper Rubavu. Ikorero yakoresha igitaramo, ifite abaririmbyi bagera kuri 20, kandi iyi korali yashyingije abakobwa bari bayirimo n'abasore bagera kuri 13. Kandi nanone iyi korali ifite abandi bayivuyemo kubw'impamvu zabo, abandi bajya gushakisha ubuzima 38. Ubu rero basigaye ari abaririmbyi 20, baravuga ubutumwa mu ndirimbo. Kandi nk'uko tubisoma muri Matayo 24:14 atubwira neza yuko kandi ubwo butumwa bwiza buzigishwa mu isi yose kugira ngo imperuka ihereko ize. Tukaba ibyo tubifuriza kugira ngo bakomeze umurimo, kandi indirimbo baririmbira hano mu isi bazazirimbira mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Ntekereza ko ari ibyo by'amavu n'amavuko y'iyi korali. Urakoze cyane. Kandi ibumoso bwanjye ndi kumwe na Presidente, ugiye kutubwira icyaduteranyije ahangaha. Murakoze. Nitwa Niyonsaba Esperance, nkaba ndi Presidente w'iyi korali. Mu myaka 30 no korali maze, hari abagiye bayiyobora batandukanye, ariko njye ndavuga ibyanjye ku giti cyanjye. Iyi korali nyiyoboye imyaka igera mu 8. Ndabakunda cyane. Korali ishyira hamwe, ubwumvikane, icyo twiyemeje gushyira hamwe twese kugikora, dufatana urunana tukagikora kandi kikagenda neza. Amen. Nibyo bintu byaduteje intambwe zo kugera ku rwego tugezeho, kuko turi korali ikoresha ibihangano byayo. Korali yatangiye ikoresha ibihangano bikuye ahandi, ijya no kubisaba, ariko guhera mu 2000 twagiriwe ubuntu tugira impano natwe kwandika indirimbo zacu. Amen. Ku buryo ikorali imaze kugera ku ndirimbo zirenga 40, hafi 50 zayo bwite. Imaze gusohora indirimbo z'amajwi 28. Wenda tutaragera ku kijyanye n'indirimbo mumaze gusohora, ndagira ngo uhereze wenda ishusho umuntu uzakurikira kino kiganiro. Umuntu muto wari uri muri korali umunsi wa none angana gute? Umuntu muto wari urimo mu iyi korali, ngende umuyobozi wayo, ni bakuru kuko tumaze gushyingiramo 3. Njyewe mbaye umuyobozi wayo. Hari n'ubundi dufite tugiye gushyingira muri uku kwezi kwa 7 wa 4. Urumva ko ya mpano yo kurera abana bagakura ndetse bakanashyingirwa n'ubundi baracyayifite. Ego ngaho tubwire uyu munsi icyo korali iduhishiye n'impamvu mwaduteguriye igitaramo.
iyo mpamvu iranejeje cyane cyane, kuko impamvu ya mbere ni ugushima Imana. Turashima Imana cyane ku bw'iyi korari ikiduhagaritse tukaba tukiri mu murimo w'ivugabutumwa mu ndirimbo. Umugambi wa mbere na mbere ni ugushima Imana. Uwa kabiri, turi kwizihiza imyaka 30 no korari maze ishinzwe. Umugambi wa gatatu, dufite indirimbo ziri bushyirwe ahagaragara, indirimbo y'amashusho, indirimbo yitwa bizaba ari byiza. Bizaba ari byiza twese duhuriye mu ijuru, Yesu aturi hagati. Amajwi turirimba hano ku isi tuyaririmbira no mu ijuru, icyo gihe bwo bizaba birenze cyane. Bizaba ari byiza rero, iyo ndirimbo niko yitwa. Ariko ubundi umugambi w'igitaramo ufite insanganyamatsiko ireba buri muntu wese, mvuga ngo zana impano yawe nanjye nzane yanjye, twese dufatanye tugarurire Imana bazimiye, umurimo urangire dutahe. Murakoze cyane, twerekera ku musozo. Ndagira ngo nkubaze, amakorari yaje ahangaha yaturutse i Kigali, ese ubumwe mufitanye, ndagira ngo ubwire uzakurikira kino kiganiro ubumwe mufitanye aho buturuka. Buratunezeza cyane. Umunyarwanda yavuze ngo inshuti nziza igusiga indi. Twe rero siko byagenze, ntabwo inshuti nziza yadusize indi, ahubwo yaduhaye izindi nshuti. Dufite inshuti nziza, ambasaderi wacu mw'ayo makorari Thomas ni inshuti yacu cyane bikomeye kuva mu 2000. Urumva ko ubushuti bwacu nawe ni ikintu gikomeye cyane kandi kirambye. Ubwo rero twishimira cyane kubana nawe rero avuga ati nanjye hari abo nagiye nsanga, hari abo mbana nabo. Ubwo rero ni byiza ko namwe mumenyana, bituma rero iyo nshuti yacu Thomas itugeza no ku nshuti zacu z'i Kigali. Kandi ntago ari abo bonyine turi kumwe uyu munsi, aragira ati kubw'ubushuti dufitanye, ibyanjye nibyo byanyu, ubushuti bwacu buzakomeza. N'amakorari tuziranye nayo yose nifuza ko bamenya korari y'inshuti zanjye yitwa Abagabura b'Ibyiza. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha kandi mukomeze umurimo. Imana igikomeza kubashoboza, ibahe imbaraga. Turabashimye cyane, Imana ibahe umugisha. Yego, murakoze cyane, turabashimiye. Muraho neza, nongeye kwakira kandi nguhaye ikaze kuri Anne TV show. Aha turi ni mu karere ka Nyanza, twaje tuje mu gitaramo cya korari yaho yakoresheje igitaramo. Aka kanya twakiriye umutumirwa kuri channel yacu. Muraho neza? Muraho neza. Amakuru ni meza, turashima Imana. Ugiye kwibwira bazakurikira Anne TV show, ubundi dukomeza n'ikiganiro cyacu. Murakoze cyane, nitwa Tom Nteziyaremye, nkaba ndi umuyobozi wa korari yitwa Ururembo y'Igikondo. Murakoze. Ego, twagusanze mu gitaramo cyabereye hano. Ndagira ngo uhishusho umuntu utaje muri iki gitaramo uko cyari kimeze. Urakoze Yane. Iki gitaramo umuntu utakijemo yahombye cyane, kuko ni igitaramo cyo ku rwego rwo hejuru, kiri gutanga ibyishimo ku bantu bose babasha kuba bari hano. Ni igitaramo kirimo korari zishoboye kuririmba kandi neza, ibintu byose biteguye neza kandi biryoheye amatwi ndetse n'amaso. Ego, twasanze ubwinshi bw'abantu bari ahangaha ugereranyije nk'umujyi wa Kigali, mujye mukoreramo igitaramo ndetse mu ntara, urabona itandukaniro rihari ari irihe? Urakoze cyane, icyo ni ikibazo gikomeye ariko gishoboka. Ikinyuranyo kirimo ibitaramo byo mu mujyi wa Kigali, nawe urabizi ni mu mujyi wa Kigali. Ibitaramo byo mu mujyi wa Kigali rero biba biri ku rwego rwo hejuru kandi cyane. Ariko nanone iki gitaramo cy'uyu munsi hano imuturirwa mu karere ka Nyanza ni igitaramo kiryoshye, kirimo ibyiza byinshi, nawe wabibonye. Rero ni hake cyane, urabona abantu benshi ku rwego rwo hejuru, ibyishimo, ubona ko no hanze huzuye, urusengero rwuzuye, ibintu bimeze neza cyane. Nk'umuntu waturutse Kigali, ni akahe gashya wabonye muri iyi ntara ya Muturirwa? Urakoze cyane, icyo ni ikibazo cyiza. Ibintu nabonye hano ngira ngo
ni byinshi kandi ni byiza. Ndi kubona ibyaremwe byitwa amatovu, wowe urabizi? Amatovu uwaherukaga kubibona? oya. Ni ibyaremwe byiza cyane, biriya bintu bitukura uzi ukuntu byitwa? Yego ndabizi. Imboga z'imbwija. Imboga z'imbwija. Ibi bintu rero dore n'ubunyobwa, inturusu n'udusozi twiza hakurya no hino, ibi bintu byose rero ni ibyaremwe Imana yaremye mu mujyi wa Kigali. Ibi ntabwo wapfa kubibona. Yego. Urakoze cyane, ndagira ngo twerekera ku musozo. Watubwiye kuririmba muri korali ururembo rw'ijuru. Ndagira ngo ihereze ishusho umuntu uzakurikira Ann TV show, aho iyo korali yayisanga ndetse n'ibikorwa mukora nka korali. Ni byiza cyane, murakoze. Iyi korali ururembo ni korali nziza, nawe wabibonye. Icya mbere ni korali isa neza kandi iri no kuririmba neza. Buriya mu mvugo yawe ubu twavuga ngo ni korali iri gutwika. Urabyemera? Rero iyi korali ushaka kuyikurikirana, wajya kuri YouTube ukandikamo ijambo ururembo kwaya official, ndetse kandi ugakora n'ibiriho byose bikwiriye. Ababikora mwese tubahaye ikaze kandi turabashimye. Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ni ukuri namwe Imana ibahe umugisha.